Njyewe ngiye mu aho politiki ikorerwa nabanzanywe n'ikintu kimwe abanje gukora akazi k'ubujyanama ntabwo nabanje nk'uko ushobora kusanga umuntu ari umushoferi wenda wa perezida yasaba ari muri politiki urashobora kuba ari umushoferi wa minisitiri wa depite cyangwa bikunda ntabwo abakorana nabo ariko ntabwo aba arimo ntabwo urongera ajya muri politiki ugiye gukora politiki si uko ntayishobora ndanayigisha kuri cano yanjye ndayigisha ntabwo nimba uri gukora politiki ni ikosa ntibyemewe muri politiki avuga gutya teori de la politiki hari ikiganiro nkora kuri cano yanjye yitwa Apostle Mutabazi Official ifite abantu 5300 ntabwo ari ibintu byinshi ariko cano personnel ntabwo aba ari bakeye kuko njye mbikora nka class muraza tukaba tugiye kwiga uburyo Singapore yazamutse tugiye kubihuza n'u Rwanda tugiye kureba niki mu Rwanda cyakozwe abantu bashobora kubareba nabi nk'urugero kamwereka leta yaravuze ngo igiye kugabanya imisoro ku modoka zihenze ibintu nk'ibyo warabibonye umuntu umwe wa opozisiyo ahita azamuka aravuga ati wapi ati abanyarwanda badafite ibirayi n'ibiryo ati bagabanya imodoka z'abakire ariko njye nshobora guhita mwereka mu bihugu bindi byakoze uburyo byazamutse kandi bigeze no kwishimirwa binatera inkunga u Rwanda nka Koreya y'Amajyepfo bakuyeho imisoro ku masosiyete nka za Samsung na za LG na za Hyundai kandi zubatse ubukungu uyu munsi amafaranga Samsung yinjiza yonyine uyahaye u Rwanda rwahita ruba nk'igihugu cya gatatu muri Afurika gikize Samsung yonyine utarashyiraho Hyundai na LG kuba rero barakoresheje still igakora ariko kubera analyse yawe itayishyikira aho hantu ntubyumve igihugu ntago ari umudugudu igihugu si urugo hari igihe umuntu ashaka kuzana gestion y'urugo rwe iwabo agahita ayapika ku gihugu ntago hari igihe bitahura neza rero uvuga ngo Mutabazi yagiye muri politiki yitanya politiki cyane ko ari njye umuntu abangukana ko agiye muri politiki atarazi politiki cyari njye rero ngiyemo najyamo nk'umutekinisiyen w'umu strategy analyst kuza nkareba ibyo muri gukora nkavuga ngo iyi strategy ntago ariyo ariko ntabwo nabonje gukora politiki ariko nanone kugira ngo bikore bisaba kuzi politiki ikorwa ite ariko ntabwo bivuze kugirimo ngo uyikine mu by'ukuri rero nabaye nk'ukize nk'uko wabona umuntu yaragiye umwana aherutse ari umuganga ukamubona kuri Arsenal wagiye muri football warize ubuganga kumva yagiye kujya avura abakinnyi still ni ubuvuzi ariko kubera ko agiye kuvura abakinnyi wababaze ko agiye muri football boshye agiye gutera kuri karindwi mu by'ukuri ntabwo Mutabazi apanga kujya muri politiki ahubwo ateganya gufasha abanyapolitiki kubafasha bamusabye gufasha ariko ndi umuntu wajya kubidepureza ntabwo ndi umuntu wajya kwitoresha ngo badepute dore ko no mu myanya naba nanga rwose umwanya w'ubudepute ntagatangaza umwanya w'ubudepute ni uw'ubumeya rwose imana izabindinda ariko minisita buriya se minisita mu Rwanda buriya ntabwo napfa kumwitura nareba umwanya ndibukoreshemo ya mpano yanjye n'ibindi si ukubwira ko ababikora ari ibintu bibi ahubwo njyewe nkunda kujya ahantu mvuga ngo tala zanjye kapasite intelekitwari zanjye pashoni zanjye ibyo niyumvamo biranyemeza kujya ahantu nabwiye abantu bavuga ngo reba nk'urugero umuntu ampamagaye aro niwe Apotre Mutabazi ko dushaka kugira minisitiri w'umuco nyakubahwa nanjye nta muco ngira mwanyihangane ntabwo ashaka undi muntu ufite umuco kinyuze abigenga byandi bya barakora njya mbabona umuntu arabiza turijana akajya kwigisha abantu gutuka bino bintu tubwiriza bizamo na parity spirituel nuba ngo uyitanga ijana niyo wabwiriza ukagira amavuta nka yakize ayandi buze umuntu mbita mvuka niba agira Ben Hini cyangwa agira abantu Bernard Bonke uri kubwiriza gutura udatura n'ubundi ntibatura kabaretsa person aho ndabaza ndakubwiza uko ikintu uvuga utagikora mujye ubona se abantu basambanye muri Kigali shababwiriza ntugasambane barayibwiriza shaho ariko ndakubwiza ukuri ahubwo bari kwipapakiramo ngiye ko mbabwiye korari y'inyamatiko ahantu iririmba niyo yabiririmba nk'abamarika bavuye mu ijuru urwo rusengero usanga amatiko menshi ni minisiteri bita Error Ministries ikora ibintu bya deliverance iba muri South Africa iba ahantu ha 15 niba mbyibuka neza iba ahantu henshi no mu Rwanda hano bakoze research urusengero bagiye gusengera kuko ati urusengero nta mukobwa muri korodo atwari urusengero bagira ngo rufite umudayimoni w'indari n'ubusambanyi bajya kureba babikurikirana neza bagasanga umupasiteri wenda washumbye mu myaka 5 ishize yari umusambanyi kandi nta na rimwe pasiteri ajya kuruhimba ngo abwirize ngo musambane musambane oya aho aravuga ngo
ugasambane kizwa ko gatono kukanini reka icyaha n'igisanacyo ariko reka icyaha n'igisanacyo biri kuza mu magambo spirit iri kubikurikira ni ubusambane abantu bajye birinda niyo mpamvu umuntu niba ari umunyamatiku kumwiyeregereza cyane ni ikibazo kubera ko spirit irakwataka n'izo yigeze gusengera ahantu hari abarangi kera nyijya mu gakiza ngeze mu cyumba cy'amasengesho banyirukanyemo abarangi nka 700 mwandi magambo uwo mwuka wari wangiyeho wari waje so nubango rero ni nkuko mutabazi n'urugero twanabigira n'intego uje ukanyicara iruhande business wa yarapfuye niyo nakisetsa gusa idea za business zitazizi na mavuta mbaho ndaza nkaguhagarara imbere nkivugira ibindi bintu we nkivugira ibintu by'ipolitike biraho ariko cya gitekerezo cyo gucuruza inyembe cyangwa savoka cyarakwamye ukumva gitangiye kirazuka nuwa ngo ni ibintu imana yampaye uko gutyo donc provoke abantu gutekereza ku rwego rwo hejuru nigeze gukora conference hano muri nuza muri classique ndabaga ngo ngiye mwese njye kwahindura miliyaridere baraseka ndabaga ni mubese subire kuri kurugi umuntu tishyu yanyishyure ko nishyuzaga 30,000 classique hotel ndaza kuvuga 30,000 ashire mbongeze nkandi se nkani 1,000 bagira ngo n'urwenya ndabaga ni ndaza kuvuga ayanyashire mu mbongeze ntabwo bari bazi ko ibyo bishoboka basotse bose bavuga ati mva batwemeje ayacu ashizemo turabyemera ngo ndavuga ngira umuntu umwe hano abantu bajya mu mutaza ngira umuntu buriya hari ahantu nigeze ngira muri Kenya numva biracomotse kandi bicomotse ndabyumva ndabaga none ubu ngiye kuvuga ubu n'abahanura n'abakora ibitangaza mushaka mwicare nabyumvise byacomotse kandi ndabyumvise naravuze barangije bahita bantegera indege naje na bisi ariko ati amavuta ufite ntago agenda mu by'ukuri buri muntu wese namenye impano ye namenye gifuti ze ariko ubona tose babireba yaririmbye agakubita wishaka nimba uri isembonye wishaka kurimba sitire ya tewe ntabwo bikunda ariko abantu mbona hari ubu babona mutabazi ngo reka nanjye ngo nubwo ndi pasiteri ntange kubwira ibipolitiki baragufunga nyuma y'iminsi itatu ntabwo urarenze itatu kubera iki biriya birekere mutabazi bibye buriya nanjye umbwiye ngo ninze mbwirize byandi mu bishyushye mugasimbutsa abantu uticakira asimbuka karindwi nanjye byananira umwango rero buri muntu wese agomba kwimenya ariko icyo gihe umusaza wari urimo nababwiye ngiye bereka mbabwiye sinzongera kubakisha nubwo ndi enjeniyeri mu bwubatsi kandi nzagura indege pe nzayigura pe umusaza arambwiye ati nimba ufite imyaka 29 ukaba watubwiye ibintu watubwiye njye nanjye ndabyemeje sinzi ko imana ivuga se nanabyemera ati ariko ndabona wazayigura ati kuko ufite umunwa uwo musaza aravuga ngo wavuze bigeze hagati umutwe urandye ayo ni amavuta aba kuri mutabazi nta wundi muntu yagira mu Rwanda kuza ukanyicara imbere nkavuga umutwe ukakurya kubera iki mayindi y'iburyo n'iy'ibumoso kuko mayindi y'ibumoso ikoresha logike mayindi y'iburyo ikoresha creativity niyo ngo mayindi kuko abantu benshi ntabwo mayindi y'iburyo bayikoresha mayindi y'iburyo iratangira igaturuna ukumva neza umutwe urashyushye hafi kumenamo amazi kuko ari n'undi muntu w'umuhanuzi winjira ahantu abantu zibazimye bagatangira guhanura ibyo ni ibintu umwuka tuzi ko bibaho so abantu rero niba bajye bemera nyine impano y'umuntu ayikoresha uko iri nabo bafite ubwoba ngo bizamukoraho neza ubu n'ubundi ko n'abatwara kwasiteri naje gusanga arigeze barenze umukingo agashwanyuka wese risike dimetse hari aho bitabaze n'aba Pawulo babakeze umutwe nabo bari bari mu muhamagaro wabo bemera ko ari uwabo so rimwe na rimwe rero icyo kwibaza ngo ese ni umuhamagaro cyangwa ni ibintu yahimbye ariko niba ari umuhamagaro cyangwa ari ibihimbano nabyo byose bizamenyekana kuko buriya neza agira ukubeshya mufite amavuta bigaragazwa na resilite yesu aravuze ngo ubwenge bugaragazwa n'imirimo yabo ni amavuta siteori amavuta ntabwo ari tewo bikore tubire naho ibintu byo kuza unjijisha ubishyire ku ruhande mu by'ukuri rero na Mose yaravuze ngo uhanura byemezwe ko asobisoye umwigisha byemezwe ari uko abisobanuye bigasobanuka nyigishe nyine nyigisha numve ndabyumvise nimbishyira mu bikorwa mbone birakora nibwo ndamenya ko umwigisha wa nyawe so rero ni ikintu cyaturutse ku mana ikintu cya mbere kikiranga kirarwanya harimo bizi iyo ikintu cyaturutse ku mana icyambere kirarwanya kibona abantu bagishyigiki kikabona n'abantu bakirwanya iyo cyaturutse ku mana Simoni yarebye Mariya azanye umwana mwiza avuga ati twara umugaragu wawe ndabona mbonye ibyo wansezanira arangira aho ngaho atari mama we nawe aho tuzagucumita mu mutima avuga ati uyu muntu agiye kuba ikimenyetso kigirwaho impaka kugira ngo bamwe bagwe abandi babyuke ubundi iyo wahamagawe n'imana ugomba kugira ngo ugire umugusha mutabazi yari abantu umugusha halo haleluya rero ukomeze mugwe cyane iyo imana yagushyizeho amavuta yayo ushobora no kumwenyura abantu bati bose turafashishwa
n'ugasanga rundi muntu ushiramo imbaraga nyinshi wari umuntu wabwaga ngo yambeha mutabazi munza soma ibintu byinshi ngo nanarize cyane ngo nubundi bikarenga ntibigiraho bigera kandi wajye kureka sanya mutabazi relax relax nta bintu mba nakomeje ari umuntu wabwo ibintu byaye ngo birari bete n'ese ntago mba nashyizeme foti ngo birebwe se mba nashyizeme foti ngo bitwike iyo ikintu kikuru kiba kikuri ngo nahamagara abantu kubireba ntago mba bahamagara cyane ngo kandi nge ku rundi ruhande buriya nge cha no kore for kugira ngo umveho si ngundi umuntu umushyika umunyintere cyugaze macha kujyaho nimbe hari point runaka zingenzi tutemeranyaho umbashe umveho kugira ngo amahoro ahinde hari umuntu ugwahamagara akabanza gusa no gushyira mu mitego ubwo zima hari umuntu ngo mpamagaye ngo mukozi imana nka sengere nka nyakituro ry'ihumbi ijana ngo ibyo bintu ngo urabivugaho iki ngo ngo uri umukozi w'imana ngo muzima ngo utagira ibintu by'ubugegera ibyo bigeze kwitura nagufata nka nari gusobanura iminsi itanu mbere yo kugusengera kandi nzagusengera ku munsi wa gatandatu mbega akabyumva kuko iyo dushatse kwigira inuma ntagatifu kumamera niho umurimo unanira abantu mu by'ukuri Yesu yasize yazitura ahubwo umuntu kuba atari duha kuko twebwe ntabwo dushinzwe kwaka abantu ituro twe dushinzwe kuryakira no kurihekenya ni ibintu bibiri icya mbere kugira amavuta agufasha byarangiza tukaryakira icya kabiri tukaririka n'izo nshingano z'abakozi b'imana ikibazo weho ndegera ngo nta mavuta afite kandi arashaka ituro nimba rero akubwiye ituro si buryatse Yesu yarangije kuryaka warakwibukije cyoze nanone bakabigakorwa neza nanone kundi kuko bidakozwe neza abantu babikora mu bugegera ndabazi ahubwo se ninde ukwiye guhabwa ituro ninde ukwiye kuritanga umuntu wese ukwiye guhabwa ituro n'umuntu wese wahamagawe kuko Imana yavuze ngo ntihakagire umuza mu nzu yanjye bokoboko ntabwo Imana yari isabiye ituro inzu ntabwo irya ntabwo amatafari ya munyu arya ibitoki nimba ituro ryari amafaranga ntabwo abika amafaranga nta mufuka agira amatafari usanze ku nyubako ni ukuvuga ngo ba bakozi ubundi mu isezerano rya kera hari hariho umwami umutambyi hakabaho n'umuhanuzi abo bantu batatu bose ntawari wemerewe kujya kubara batabyanye ituro ntawari wemerewe umwami we yagomba guhita gukuzaho umutwe kuko we ayoboza inkota nimba uje kumureba ntatura umwami yagomba guhita yazanye ituro kandi umwami ntabwo yabaga akeneye yazanye ituro ntaryo yazanye mumanike hariya ntabwo yumvaga ikibazo cyawe mumanike hariya ntabwo yavuga ngo ariko se ngo ntafite ibibazo iby'ibibazo no kuba atabifite arabizi ku mwami nashaka muri Congo aho kugira ngo ujye kureba umukozi w'imana ntatura ujyanye hari abantu babyigishijwe aca ku mboga zimejeje akazisoroma akazizana wananiwe no kuzisoroma njyewe kugira ngo njye kureba umuhanuzi ntajyanye turuzi ikintu nakora nanjye nakora ubuyede iminsi itatu nkanasenga Imana ngo wenda nta n'ubwo ari busanzwe buboneka umfashe mbubone ndajya gufurira abantu umfashe bampembe kibiri bampembye nkavuga nti igihumbi ndakijyana umukozi w'imana iri turo shaka aramutse ari umukozi w'imana atabeshye rikurura igitangaza se kwagira igikurura rirakizana ariko wowe urabona ngo nanjye mfite ibibazo no mwene Kishi Sawuli yari afite ibibazo byinshi yari yiriwe yiruka bageti mushira we yasigaranye igihumbi kimwe cya kane cya shekeli y'izahabu umugaragara amubaza ngo tujye hano hantu ngo aribamenya ngo icyo avuze cyose igihe gisohora noneho ntabwo atari ko abagaragu mutekereza ukwanyu mumenya aho baba bamenya bose bari ariko icyaba muri ni uwatanga ituro murimo ati noneho wajya kureba umuntu w'imana utajyanye ituro noneho ngo bari babizi ko ntawe ujya kureba abamenya utajyanye ituro bari babizi ko nta muntu ujya kureba umwami atajyanye ituro bari babizi ko ntawe ujya kureba umutambyi kandi umutambyi wabaga bamuhaye n'icyacumi n'akabarebe bose babaga babonye icyacumi ariko hejuru y'icyacumi bamuhaye iyo wakimuhaga ku wa mbere ugakenera gusubira ku wa kabiri umukeneye ujyanaga irindi turo yari umuntu nzi iyo aje kundeba azana ituro yagiye ageze kundeba gatatu ku munsi kandi hose azana ituro saa yine arankenera azana ituro aragenda saa munani yongera kungenera azana ituro nanjye ndashaka kuba muri ayo mavuta hari umunsi wigeze kugera ngewe nabaye apotre gituro ijana byumve n'igiceri cy'ijana cy'ijana nka gituro uguze excuse uba ufite ngo menshi mba nayatanze ntega di ntega njya mu murimo wawe mana mbese uba ufite tigo ryinshi mva ku ijana ntabwo ibintu birasebetse ariko navuye ku ijana ngo birasebetse ariko nagiye gutura muri ahantu h'akabogisi hari ukuntu nacungaga bari gucuranga ngo tugaturira mu kavuyo hitamo sebeni hahita nkimanuramo ibyo batumva igiceri kigwamo nacungaga umucuranza akubise ngo hahita mujyana mu njyana kubitamo igiceri noneho umunsi we ngikubitamo yayo sinzi ukuntu yayibannye igiceri kirivugiza ndasema ndavuga ni rero ngiye kujya ku noti ya senyisa nayo nza kureba ibyayo mbona bidasobanutse imana yari insanze irambwira kandi hari ukuntu imana insanga ikambwira ibintu nanjye njya nkora ikanuma nk'aho bitandeba
arabantu babwirizwa kugira ngo ibyo abwira abandi bo ntibimureba abasambanye mwe nawe abikora nk'abantu badatura mwe nawe adatura abantu badatanga nawe adatanga Imana narambwiye ngo uzambwira abanyakigali batura inoti yasenyisa ngo yakabaye iturwa n'ababoye n'abayaye mbwira Imana nubwo ibyo nimbabwira ko bazandakarira bazangwa kugakano nzababwira ko mvuye mbivanye mu bihe byanditswe irambwiye ngo none se iyo umuntu atura inoti yasenyisa ajya ku rusengero ku cyumweru gusa mu kwezi abamo ibyumweru bingahe bine isenyisa kukubaka ni kangahe bibiri none se nsobanura ukuntu umuntu uhembwa ibihumbi 800 200 300 muri banki beka atura inoti ya 500 mu yandi magambo atura bibiri muri mu bihumbi 300 atu noti ya senyisa umubi ni uwatanga icya cumi ni noti ya senyisa burukaje ku rusengero donc atura ibihumbi bibiri mu bihumbi 200 ubwo ni kimwe cya kangahe nta ndwara kimwe cy'ijana kuko bibiri ni kimwe cy'ijana cy'ibihumbi des ntabwo ari kimwe cy'ijana kandi ngo ni amaturo we amaturo ye n'icya cumi byose biteranyije ni kimwe cya 200 cyangwa kimwe cya 300 icya cumi Imana irambwira ngo rero none se nk'urugero bibiri ni kimwe cy'icumi cy'amafaranga siveni umuntu usufite umuntu ufite umushahara wa veni muri Kigali hano Kimironko abakora iki umushahara wa vemire mu kwezi ni umuyaya none se umuntu uturi inoti ya senyisa nimbuga ko atura nk'umuyaya ararakarira mutabazi ni njye wazanye iryo jwi ryavuganye nanjye ubu ari umuntu wabyumva akafureka arafureka mu bikize mutabazi sinikururaho abantu ngo mu nkunde simbikururaho na gake ndi intumwa y'imana sindi intumwa ya rubanda sindi depite intumwa ya rubanda ivuga ibyo rubanda ishaka intumwa y'imana ivuga icyo imana ishaka ko abantu bumva kose ibyo bantu banabajye babyumva iyo ujya kuvuga ikintu uri intumwa y'imana urabanza ukareba ngo imana iri kumwe nanjye nicyo ureba ubundi ugakubita nibyo kureba ngo abantu ngo ntibari burakare mukarakara n'ejo mukarakara ko mutampamagaye se hari n'abantu bavuga ngo none se ngo nimba uhabwa iryo turo ntihabwa n'abantu oya ntihabwa n'imana ubundi turo abantu bajya bifata nka gutya turi imana imana ikariha abakozi bayo ni nkuko wavuga se ngo iki wajya guha amafaranga Rwanda Revenue ngo ashanwe nyahaye Rwanda Revenue wayahaye guverinoma y'u Rwanda leta igihugu cy'u Rwanda kuko Revenue ni institution yashyizwe ngo iyakusanye ntago rero abantu bagomba kubireba nabi ni ukuvuga ngo ahubwo umukozi w'imana utari igituro ahemukira abakoramo umurimo arabahemukire cyane ngiye unamvuze ngo hari umushumba utanshumba ngo ngiye mfite verity ngo kandi ngo umva ngo reka mbabwire ngo imana yampaye umugisha ngo ntabwo mba nkeneye amaturanya ngo nta nubwo njya nyafataho mpita nsohoka sinzagaruka kuko bibiliya ivuga yuko wowe ugomba gutungwa nanjye ubwo ruvuga ko ntagutunze n'ibyo undekuraho ntabwo byambera umugisha byanditse muri bibiliya mu bakorinto ngo iyo ubibye iby'umwuka ni itegeko yuko nabo babiba iby'umubiri iyo ibyo bitabaye bya bindi by'umwuka warekuye ntago bikora ni itegeko ry'umwuka ntago sinakubwira ngo iki njyewe hari igihe kigeze kugera ni igihe cyatambutse mu gihe cy'ibyumweru bitatu byonyine na kirituro rya miliyoni 11 ntago ari urusengero njyewe nkanjye nicyo gihe iryo turo riri kuri konti senyisa yawe ariyo yarasigaye mu mufuka ndakubwira nti igirayo gatoya ngira ngo ufashe igira ngo ngufashe nimba byakugoye reka ngufashe ahangaha niho hariho gukira kwawe niba ari umugisha wawe niba ngo nibyo bigukize ahubwo twanahurira kurani nkaguha senyimiri ariko noneho gutura byari ukwabyo senyimiri nguhaye nyine mfashije masikini ariko kirya gihe umituro ntabwo ari hari n'abantu bajya gutura bakagira ngo bari gufasha masikini neva ituro si ugufasha masikini ngo disi ngo nabonye umukozi w'imana ngo shanga iminwa yumye muha bibiri mana my god yari ibintu navuze abantu bandeba nabi ariko ntibakandebe nabi njyewe nabyakiriye mu buryo bwo kwizera naje kuzamuka na mwangu ngiye kujya nturi 110 nimba ntayo afite sinzatura umunsi umwe ninjira mu rusengero ufite 25 sinatura ntashye rero umwuka arambwira ati rero ibi bintu satani yabiguteregeramo ukazajya winjira ufite 970 sinture 10200 utse natanga 10200 none nigira inama iyo ngiye ku rusengero ntafite 110 ndabiguza namara kubiguza nkabitura nta munsi wari mwe ndabiguze ngo ndari ntabyishyure byambaye ho kabiri gusa iyindi minsi iyo dayimoni yarapfuye aroho nguriza 15 nzayagwa nk'ejo cyangwa ejo bundi sinzi igihe nzayabona ko nivuga akanyohereza 15 kuri mobayiro mani dore ubu dusigaye tura kuri mobayiro mani nkatura 15 nkabiryohamo bwa mbere mbikora ku mugorana bwageze ku mugorana mfite 27 kuri konti y'ituro gusa muntu amamagara ati ndumva nabuze amahoro ndashaka kugura
kore kugura fan noneho ngo kabiri mbukoze naranye 75 daimona barapfuye sindongera no kubikora ndumuntu sindongera gutunga umufuko utagira ibyo bicuru kandi ubundi apotre ubundi akabaye bafite ijana kuri mobile money byose ukereka tujye tureba bibiliya yanditse gute uri visionnaire nese ubu nk'umuhanuzi wano ramunsi y'amavuta yanjye ampamagaye akambwira ngo agiye kuburara ngo ngomba guhita nohereza 10 nawaremeza ngo reka kuzamara kwizera ngo ngusengere ngo ndabikwatura uramwaturaho ibiki ahantu ramunsi y'amavuta yawe Samweli niwe watungaga abana babahanuzi bose ku musozi wa Shiro niwe wabamenyeraga inzu ruwaye hago nta muntu wakabaye hanura ramunsi y'amavuta yawe akabura ko yishyura inzu nawe uri kuvimba ngo urapotre wahehe umuntu hanura ramunsi y'amavuta yawe ntiyabuze tarane yo kwishyura inzu irukanwe tuyimwishyurira nimbo rapotre muzima Yesu niwe wishyuraga umusoro wa Petero niwe wishyuraga ibiryo abagore umugore n'umwana wa Petero bagomba kurya kandi ko ntumwa 12 zose yagomba kubagaburira bo bwabo akagaburira abana babo n'abagore babo akabambika abana babo akabashyira mu mashuri akishyura uribuka yuko Gehazi ajya kwiba kubeshya Namani yamubwiye ngo iki umwana w'umuhanuzi ahingutse kuri databuja Mukara keneye imyenda y'amasuti meza yo gukoresha ibirori ngo muhereza amasuti nk'aya meza amatuxedo nkangahe nubango Elisa ni wo gombaga gufinansa ubukwe ni inkwano ni wo gomba kwitanga ku mwana w'umuhanuzi ni gute apotre nyine buri 1000 erega dukora umurimo hanze ya bibiliya dukora umurimo ariko ntabwo dukurikiza ibyanditswe bibiliya yavuga ngo umuntu ubwiriza ubutumwa wese atungwe nabwo Tewo bose babireba yaza kuririmba ya kwa Katura Sami ugakururimirwa ngurumva urumva iki giterane cyawe cyari kuzama abantu yataza kukiririmbamo Mwarangiza mukirwa mu muvuga ni namwe mwamuteje ibyo mwamuteje ya wundi nka Tewo bose babireba abana be bagomba kuba biga Green Hills na bugingo no iyo baza kuba amavuta yarafite mu gihe cyo ariko urabivuga ngurumva kandi uri kubivuga we afite vewiti anahembwa miliyoni enye buri kwezi zijya kuri konti ngo yango mwe mukorera imana ariko se uko miliyoni enye zijya kuri konti wo ukorera iki inyabingi ukorera ni dagoni nice carrots uzu farisayo mu murimo so mu byukuri rero dukeneye ko abantu bagendera mu byanditswe kandi tukumvikijwe ry'imana rivugana natwe naye bya mutabazi azahaguruka imana ivuganya nawe abantu bati aratanye yewe na Yesu bamushinjiye ko yatanye Paul ashinja intumwa ko zatanye aziraramo azishakira inzandika arakubita kandi kindi kuba Imana yavuganye nawe ntago byagwa ko batagushota na Yesu baramushose ahubwo mu bimwe mu bimenyetso bigaragaza ko yavuganye nawe no kugushota bizamo gushota se kuba gushota hari igihe bagushota Imana yagera ku ruhande igakora igitangaza ukemerwa ariko gushota ntibijya biburana n'uhamagawe n'Imana ushotwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi Na Yesu yabwiye abantu ngo none se nimba bise uwabahaye amavuta uwabahaye umuhamagaro bamwisebereze bure mwebwe kuvuga ko mukorera shitani byabananira nta wari umuntu ucumuzwa n'ibyo banditse muri content nge nani izo njya soma mfite secrétaire uzisoma namubwiye nti nu iyo uzajya ubona n'inzima uzajya uyinyereka umunsi uzanyereka content ipfobya amavuta yanjye uzataha unyereka content ivuga ngo wa mwesikorowe iyo nuyinyereka nawe uzahita utaha uzayunyereka content ivuga ibintu bizima wenda hani ibinenga ariko ikanenga harimo ubwenge buzima n'iki umuntu araza ngo nasomye ijambo rivuga ngo mwahereye umuntu mutangira ubundi ngo muri abesiko asamye ijambo ahereye ubuntu abana banjye se barya ubuntu urusengero se rwubatse ku buntu ubwo buntu uvuga niba ngo wasomye akajambo kamwe muri bibiliya ukanoborayo ahubwo reka nkwerekane uriya jambo tugomba kurikoresha nakoreka mbivuge nka potre mpagaze mu mavuta y'intumwa nimba hari ikintu kirimo abazimu kirimo ubugoryi kirimo ubwenge buke kirimo inda nini ni ukubona umukozi w'imana agurisha imodoka ubu twicaranye hano ngiye kwishyura imodoka nzayagenda ubu twicaranye hano ariko mutabazi nimwumva ngo yagurisha imodoka ntimuzongere kumpa agatoti kanyu ngo vuga nk'umukozi w'imana ibi bintu umukozi w'imana kenshi iyo abonye imodoka keretse wenda uyibonye yacuruje akayunguka ariko kenshi ibona ari turo Nuzi mbabeshye nge nagiye kuri channel yange ifite abantu 1500 ndabgani ariko buri ya mwanguri imodoka uhereza amafaranga nese sinyiboneye ubuntu mwahere ubuntu mutangire nimba ugiye kuva ku modoka miliyoni 2 urya ku 5 ya indi yebyiri yitange nawe wayibonye uyihawe
yihereza umuhanuzi wakoraga munsi y'amavuta yabo. Nimba ugiye kuva ku modoka y'eshanu ujya ku ya 20, yahindiye eshanu yitange. Kurasanga mu apotre yashyizeho umukomisiyoneri ngo umushakira, ngo nabonye umuntu mbiba y'imodoka ngo yagatangaza ngo mushakire umukomisiyoneri ugura ya yindi. Nabazimu nabazimu kandi afite abapasteri n'abavuga ufite wanayeha n'umuririmbyi wa genda usenga Imana ubwira ati Mana wambare ukanyereka umuntu mpindi y'umodoka ikintu waboneye impano gitangire impano icyo waboneye ubuntu gitangira ubundi ariko nanone twihuza amagambo menshi Yesu yaravuze ngo ababwiriza ubutumwa batungwe nabwo uririmba tungwe nabyo uhanura tungwe nabyo uwigisha tungwe nabyo umupasteri atungwe nabyo ariko pasteri umuvugizi arashaka gutungwa nabyo umuhanuzi ngo nubukorera bushake we ntatungwe nabyo nakantu bamushyiriraga mu mufuka ngo ntibakongere kukamuha ngo ndabiciye ndi umuvugizi busumba atari ikibazo abana bawe biga abanjye baragire niko twagunda vuga kera abawe muvugizi bige abanjye ubushake baragire kandi turakorera Imana imwe turakorera mu rusengero umwe turakorera mu muhamagaro umwe byo nubujura ubwo nubujura abayobozi b'amatorero bashinja abantu bavuga butumwa birwa bazenguruka ngo n'abesikoro n'abajura abesikoro nibandi babigenda muri za vewiti tutarabonera gihamya ko bayariye bakanabuza wa wundi wirwazana abantu kuri Kristo kugira ngo agire icyo yakire ahubwo bari bakabaye bagaragara bavuga bati rwose mwa bakristo mwe muba muri ritorero rya helicopter cyaki murabizi ko ndi umuvugizi ugenda mu modoka ya VW n'umushahara miliyoni enye abo ngabo bushake nibajya kugera rwose ujye umupfundagira 10 cyangwa 5 nabo bagenda abana be barare bariye haleluya ubundi umushumba nuko yakabaye agira nge nabwiye umuhanuzi umwe yabaga mu nzu ya 13 nabo mwana ijya mu ya Senkani ati nuko nayo ngengera mu mezi 3 yananiye ijya mu ya Senkani uhanure munsi y'amavuta yanjye nuramukubuza kuyishyura njewe nzajya namwishyuriye nk'amezi 3 turamugana nawe ugiye yishyurira arayishyura ejo bundi yagiye mu ya 70 namwe ndashaka kuzakubona wageze mu ya turuwasi ukiri umuhanuzi nta sarere ufite kubera amavuta none seka nkubaze mfite urugo ibyumba chambre nyine na salo igipangu cyangiye nyine mfite n'inzu ya ghetto mbamo hano Kigali nyishyira 180 icyumba kimwe na saba none subwo umuntu afata umuryango agenda ushyire mu nzu ya 25 na yimunanire kuyishyura nimuneza umuntu ashe unamushinje ubwesikora ibyo ni iki kandi wamubura ariko mukozi w'Imana ngo ubusinguka Imana ko yagwaye mafuta ngo umurimo yafashisha abantu b'Imana nawe yagwaye amafaranga ngo ugiye uyahe mitura abakozi b'Imana uko yamuhaye amavuta ngo abagufashishe niko nawe yagwaye amafaranga ngo uyamuhereze ubundi ndyaryimwa n'indyamirize Yesu ntigeze ahirahira kubwira ababembakijije ngo nibajye kure umutambyi watajyanye ituro yagomba kubabwira mwarya ngo kuki mwe mwatanze icyacumi umutambyi ntariyo mugene umubwira ati icyacumi cyacu se n'iki umva umushumba yakira icyacumi nimba ari wabonye miliyoni 10 umuhe miliyoni ariko ejo nuba ufite igikanseri ukeneye akurambika ibiganza niba ufite intambara mu kazi ubona bagiye kwirukanisha wongere ufata icyamvirope gikubitemo turuwasa urangize uze uyikubite imbere ye umubwire uti mushumba hari intambara ihaguruse kandi nkuziho amavuta y'Imana ariko ibyo nubivuga ngo mutabazi n'umuntu mutabazi akunda amafaranga none se gusanga ayo mafaranga nayahawe n'abantu batatu kandi ngo nkundwa n'ibihumbi 100 njyewe ndababwira ukuri nk'intumwa y'Imana ibyo kubikora no kutabikora rwose nushaka kutazabinkoraho ariko byibuze ugende ubikore ku wundi kibazo cy'abakozi b'Imana batari abapotre ariko uretse ko nabitwa abapotre benshi muri Kigali mbamo n'abadakora nk'abapotre wavuga ibimureba avuga ibizana umusaruro iwe gusa kuko arya icyacumi arashaka kuvuga ku cyacumi gusa kutavuga ku ituro ry'umuhanuzi si impanura oya buri vugeho mbese n'abantu baba muri ministeri yawe kuki utabwira amatoro ushumbye ngo bajye baha abacuranzi n'abaririmbye amafaranga uzi ukuntu abacuranzi baba bavuze ngo ntabwo bakizwe ngo kubera ngo baka amafaranga noneze bagiye gucurangira kandi ntibayabaha erega ikibazo cyo guhereza umuntu amafaranga ni iki Pawulo yabivuze neza yeruye ndafashijwe ubundi ari amafaranga ndafashwa hari ibintu bibiri bituma mfashwa cyane amafaranga iyo ndi kuvuga amafaranga na politiki mvuga mu ndimi buriya nshobora kuvuga kuri channel yanjye abantu bazaze babirebe mvuga politiki nagira ahantu nkumva byinjiyemo neza nkavuga ni ri
ndumva ndimbyumvishe neza ndumva ndyumvishe neza eh yumva ko amafaranga nzara amafashwa kandi ntago bwakira ntavuze amafaranga nijuru amafaranga ni nijuru kiranuka kiranuka jya mwijuru nese uko batubwiye kiranuka ko maze imyaka 30 mwisi nyiri nzu nyiri byondo ko yishyurwa kashi yongiye kuri moto ko banyishyurwa kashi